Ibintu byiza cyane, ni n'ibintu bintunguye cyane, kuko nk'uko ubivuze naciye mu makipe menshi, ariko iki kintu abayobozi n'abafana ba APR FC bakoze cyo gutekereza ku muntu babanye igihe kinini, bamfashe nk'ababyeyi, icyo nari nkeneye cyose barakimpaye kandi ku gihe, nanjye numvaga nta kindi nari kubaha uretse kubaha ibyo nari mfite byose. Bakamugenera Imana ubaye umukombe mu gutwara ibikombe yahowe ku isonga. Harimo abantu uba udashobora kuzibagirwa mu buzima bwawe. Umuntu wa mbere nshimira nsabira n'imigisha myinshi ku Mana, ngira ngo iyo ataba ari we Migi mu mupira sinzi aho nari kuba nerekeza. Ni umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano Afande James Kabarebe. Ndibuka niwe muntu wa mbere wampamagaye ndi mu ikipe ya La Jeunesse, ntaranatangira gutekereza ko umupira wangirira akamaro, arampamagara. Ku mutima, ku giti cyanjye binkoze ku mutima, ndabashimiye cyane mbikuye ku mutima, kandi tuzakomeza kuba turi hamwe kuko navuga yuko APR ni nka famiye. Nubwo soje kariyeri ngiye mu by'ubutoza, ariko igihe cyose izamura ku mutima kuko yampaye ubuzima, iha ubuzima famiye yanjye. Nzakomeza kwishyira ku mutima nk'ikipe ya mbere mu mutima wanjye.